birasaba ko tuva hano ibintu byose tubyumvise umurongo biriho. Dukeneye kwibaza ngo mavuze ngo abayobozi ngo barabibabwiye mwicaranye Rechoni n'umwana w'umushumba birumvikana bababwiye izihe mpamvu ziri gutuma bakuraho amakorali kuko ni korali zimaze imyaka myinshi zakoze ibintu bikomeye zatumye ririya torero Justin mufite itafari rikomeye kuri ririya torero kugira ngo babasimbuze ama worship team ajeje ubundi babwiye ngo mujyemo ntekereza ko ari ikintu gikomeye cyane byatewe n'iki Kwese uko tuzi iyo abantu bagiye kwigu iyo abantu bacitsemo igice mu itorero hakunze kuba harimo igice cy'abantu bagiserera abandi. Ikibazo cy'amatsiko nta bandi bantu bamwe mu bayobozi ba Eglise baba bari inyuma yanyu bababwira bati mwebwe kugira ngo tunamenye ko kwabo bantu bahari natwe tubaha imbaraga z'izi kamera zacu n'iz'umunwa kuko aba bari hano ni abacuruzi b'umunwa. Baraza kubivuga cyane nk'abantu bazi kuvuga rwose uraza kubisanga ahantu hose. Turacyari abakristo b'itorero Betesida Holy Church ariko kubera yuko twagutse n'abo turi bwakire nabo bafite amatorero baturukamo ariko n'ubundi bagendera ku mabwiriza y'itorero baba bavuyemo ripfa kuba ari itorero rya Pentecote. Umuntu ashobora kwibaza rero izaba ikorera under Bethesda Church munsi ya Bethesda World Church kubera iki? Experience dufite mu itangazamakuru tumazemo igihe bitandukanye, abanyamakuru bari hano twagiye tubona andi magurupe cyangwa andi makorali yagiye aza agahitinga, reka tuvuge wenda Rehoboti, reka tuvuge Umusingi muri Restoration Church, bakagera igihe bakavuga bati none ubu tugiye gukora twigenga tubyagure, bakaza nk'uko muje ariko bafite gahunda yo gukora ministeri yigenga yo gusohoka muri church nta amakorali yabaye nk'asenywa ni ukuvuga ngo ibihangano byacu tujuru turabikoresha mu rusengero. Iyo habonetse abantu batagendeye munsi y'uwo murongo ruba ngo babigumuye ku itorero. Icyo ni ko twese tukizi, babigumuye ku itorero. Hanyuma ikimenyetso cya kabiri cy'uko mwigumuye ku itorero, iyo mwaba mutigumuye ku itorero twakagombye iki gikorwa kuba gihari cy'iyo wahu kirimo abashumba ba Bethesda bavuga bati abantu twarabemereye nimubashyigikire kubwo mutari kutwerekana amashusho na sauti yose tuyibona iri kuduha indirimbo iririmba. Ntabwo tuzakora under ya church, tuzakora nk'itsinda ryigenga ariko tukaba turi abakristu mu matorero duturukamo. hagati yanyu kuko Sauti yari korali nini inakunzwe n'abantu rwose benshi cyane batandukanye. Ijwi ryanyu ryamaze kugera ahantu, simpamya ko mudafite n'imitungo. Amwe mu makuru twaje kumva ari hano hagati muri aba bantu. Ariko nagira ngo tubitangeho umucyo kubera ko nimba twabaye itsinda Sauti One kandi rikaba ari itsinda ririmo n'andi matorero This is a Christian college. We train pastors and parachurch leaders to be redemptive servant leaders. Tugira rero ibihembwe bibiri mu mwaka. Igihembwe cya mbere gitangira mu kwezi kwa mbere, icya kabiri kigatangira mu kwezi kwa munani. Kuri iyi nshuro turimo turakira abanyeshuri baziga muri iki gihembwe cy'ukwezi kwa munani kigiye gutangira mu kwezi gutaha. Tukaba dukorera hano ku Kicukiro, Kagarama, umuhanda uva i Kigali ugana i Bugesera hafi ya Sonatube. Ubwo bwagutse mpuzamahanga niko twavuga mu Kinyarwanda bivuze mpuzamahanga nyine. Mu mahanga ntabwo bumva Ikinyarwanda. Uri kumurika indirimbo yitwa Ijisho ry'Imana ni Ikinyarwanda. Iyo rero uje kutubwira ngo ni mpuzamahanga, muratubwira uwo mushinga mpuzamahanga muzanye ibyo muzanye kuko tujya tubona korali dufite mu Rwanda mpuzamahanga zirahari. Ziririmba mu ndimi zitandukanye, hari korali zubatse amazina zo hano mu Rwanda ku buryo ushobora kujya Tanzania wajya muri Kenya ugasanga indirimbo zabo barazizi koko, baririmba mu Giswahili. Dufite ambasada ziririmba mu ndimi niba mu Kigande, mu Gifaransa, mu Cyongereza ku buryo nabo bashobora kuba international. Wenda ni rwo rugero rwiza nabaha. Ese mu ndirimbo musanzwe mufite haba harimo indirimbo
zitari kinyarwanda ku buryo biraza kuborohera ku international uko nicyo bivuze hanyuma ikindi ndakomoza ku kibazo Joel yarabajije kwibukamana iwanyu muri rura rusengero musengeramo dufite amakuru yuko mugiye gukora worship team amakorari bara yasenye navuga ko bayasenye korari yanyu yabigiye kuba ministeri uko muri korari ifite izina wenda abanyarwanda n'abakunzi bayo batamisinga cyangwa namwe ngo mwemere guhara ibikorwa byanyu byose mwakoze ngo bihinduke ubusa navuga ko babyahindutse ubusa korari sauti bitwira tuyibagirwa cyangwa tukavuga ngo turayisibye ku ikarita muraza kwemera ko nubwo mwasohoye indirimbo korari bayisiba cyangwa muraza kuba gukora nka ministeri mukomeze mukore abashaka kubatumira batumire ariko wenda mudakomeje gushamikira kuri rusengero murakoze abagenzi banje turi kumwe ngira ngo bakurikiye ku bibazo batubajije turaza kugenda dufatikanya mu gusubiza cyane cyane hari ibyo bari bumfashemo bijyanye n'ibibazo bijyanye no kuririmba batubwiye ariko mpereye ku kibazo cya mbere aho batubajije batese ko mwatubwiye ko mushaka kuririmba cyangwa gukora ibikorwa byanyu mu buryo buri international bati byaba bihuriye hehe n'amakuru bumvise koko ko mu itorero ryanyu hariho gahunda yo gusenya amakorari hanyuma abantu bagakora mu ma worship team yatubajije atese byaba bihuriye mu byukuri twavuga yuko araho bihurira ariko tunyuzemo muri makeya kugira ngo abantu ko kirajya guhura na icya mushiki wacu yatubajije tunyuzemo muri makeya mu magambo make nitorero ryacu twebwe turi abakristo ba Bethesda Holy Church turi abakristo twakoraga umurimo w'Imana muri korali Sauti Hewan yabarizwaga mu itorero rya Bethesda Holy Church nkuko rero mwumvise amakuru mu itorero haje mu impinduka mu bijyanye n'imiririmbire itorero ryifuza yuko twahabaho kuririmba mu matsinda ariko y'ama worship team twumva ni byiza kubera ko bajya kubikora kumvise baratubwiye badusobanurira kumva koko ko ari byiza ko habaho amatsinda ya worship team akaba ariho tutangira gukorera umurimo w'Imana mu ma worship team kumvise ari byiza turanabyakira ariko bamwe muri twe baririmbaga muri korali Sauti Hewan bumvise hari indi mpano bafite yo gukomeza kuririmba cyane ko hari ibihangano cyane ko hari ibihangano byinshi ndetse n'imishinga myinshi yagiye ikorwa n'iyo korali byari biri hanze bikunzwe n'abanyarwanda benshi bikunzwe n'abantu benshi kandi hari indi mishinga nayo yari iri mu nzira ariyo yiyi n'ubundi turimo imwe muri iyo niyo turimo turamurika bumva ko bagomba gukomeza noneho guhindura no kumva ko habaho indi mikorere ariko yagutse mu yandi magambo hakabaho kuririmba ariko kandi dushobora no kuririmbira n'abandi hanyuma tukongera tukibuka ko turi iwacu mu itorero tukagaruka mu itorero tugakora umurimo w'Imana mu itorero ikindi mu rwego rwo kuririmba ku buryo bwagutse ubu Sauti Hewan Choir ayihari Sauti Hewan Choir ntayihari kuko iba choir kubera ko ifite itorero irimo irakorera mu murimo w'Imana
hari ubu uyu munota uyu munsi wa none turi Sauti Hewani team cyangwa group naho tugiye kubihuza n'ibyo mushiki wacu yatubwiye ibyo byo ni urugendo ariko ikingenzi nuko duhari nka team ifite ibikorwa bitashobora kuzimira abakunzi ba Sauti Hewani noneho ibyo bikorwa tukumva ari byo tuzakomeza tugakoraho kandi tukarushaho kubigira byinshi kurushaho niba hari abadutumiye Sauti Hewani turahari kugira ngo ikore umurimo w'Imana naho muri Bethesda Holy Church Sauti Hewani kwaya yo ntihari ahubwo hari amatsinda y'ama worship team mu buryo rero bwagutse Sauti Hewani noneho itariho kwaya iragutse iyo yagutse yaguka no mu eglise yandi atandukanye shatse kuvuga ko ubu uyu munsi wa none turi kumwe n'abandi baririmbyi baturuka mu yandi matorero ariko ya Pentecote turi kumwe nabo harimo nabandi baririmbyi haraba bo hanze ndumva hari nabatari abanyarwanda turi kumwe harimo nabandi bava mu yandi matorero ubu itsinda Sauti Hewani imaze kuba rinini kandi bikorwa nabyo biragutse bafite ubushake bwo gukorera Imana mu buryo bw'uburirimbyi ndumva icyo ngicyo ari icyo twakivugaho niba wenda mwanyuzwe hanyuma tukagira additions ikindi kiyongeyeho hari ibyo tutavuze byerekeranye na icyo kuvuga ngo ni gute dushaka kuba twa international kandi dukoresha ururimi rumwe rw'ikinyarwanda abanyarwanda baba ba diaspora se ariko umuntu ashobora kuba yakumva ururimi nubwo atabakoresha icyongereza se cyangwa se ukaba washyiraho subtitles z'icyongereza ariko usibye ko atari ibyo turi kuvuga that's why twazanye media kugira ngo ibashe kudufasha kugaragaza neza ibyo turi gukora mu bafatanyabikorwa bacu ngo dufashe so kuba ere international rero nkuko bisanzwe bimeze n'ubundi harimo udupartite tumwe dushyira mu ndirimbo zacu abadabasha kumva ya ururimi rwacu bagashaka kuba babasha kugira ikintu basha gufetchinga mu byo tuba turimo turavuga duhereza abanyarwanda muri rusange ariko n'ubundi izo ndirimbo nazo tuzatugenda tuzikora kandi mu buryo abantu bose bisangamo kuko nta mupaka dufite nicyo turi gushaka kuvuga kuba tuvuze ngo dushaka gukora mu buryo buri internationale si ukubera icyo kibazo perezida yavuze ahubwo ni uko tubona yuko ariho isi iri kutuganisha kugira ngo abantu bose bamenye ubutumwa bwiza biturutse muri Sauti Hewani so rero n'ubundi ibyo ngibyo bitabaho n'ubundi ibyo yavuze ntabwo byari kutubuza yuko dubasha kuba twashyira ibintu ku yindi level kugira ngo abantu barusheho kumenya neza abo turi bo nk'itsinda rya Sauti Hewani ubwo ibindi abashinzwe yerekeranye na technical bashobora kuza kutubwira yama cyane Sauti Hewani ubwa iryo zina ubwaryo ntagari ikinyarwanda ni izina riri mu rurimi rw'Igiswahili ivuga ijwi ryo hejuru cyangwa se ijwi riranguruye mu ndirimbo dufite ntabwo dufite indirimbo z'ikinyarwanda gusa dufite indirimbo z'Igiswahili kandi ndatekereza muri East Africa n'ururimi rurimo rurakoreshwa cyane dufite indirimbo y'Igiswahili yitwa namba moja nimukurikirana mu ndirimbo zacu muzayisangamo n'indirimbo y'Igiswahili twakoze kuri album ya kabiri
in hagakurikiraho nino ndirimbo ijisho ry'Imana turimo turabatangariza nayo ifite igice twarinje cy'ikinyarwanda tukajya n'ikindi gice cy'igiswahili twakoze kugira ngo abatabarabashije kumva ibyo twarinje mu kinyarwanda babikurikirane mu giswahili hanyuma ibindi nahanga haduhereye dukomeza dufite nkuko mwabyumvishije abaririmbyi turi kumwe nabo uyu munsi ntagara abanyarwanda gusa turi kumwe n'abaririmbyi bari kuwindi migabane turimo turakorana mu buryo batari babasha kuza ariko bakeneye kuza turimo turakorana mu buryo bwa online akaba hari n'abari hano mu gihugu harimo abarundi harimo abakongomani harimo abagande urumva abo ngabo bose ni byonyine bwa byo nabyo bivuze international murakoze nakwakira mugenzi wanjye mu miririmbi na bagakomerezaho bindi arakoze nirango icyo nakongeraho nuko korali Sauti Hewani ntabwo iri gutangira umurimo w'Imana ahubwo gukomeza dukomeje gukora umurimo w'Imana rero nyamukuru twabazaniye iyo ndirimbo yitwa ijisho ry'Imana indirimbo yitwa ijisho ry'Imana nyine bwo twahisemo kuvuga ku jisho bitavuze ko tudafite n'izindi ndirimbo zivuga ku bindi rero ijisho ry'Imana rireba kure harimo amagambo avuga ko ijisho ry'Imana rireba kure aho waba uri hose meme no mu mutima wawe rirahareba muri chorus aravuga ngo ibikugoye n'ibikuruhisha ubyikoreze uwiteka Imana yawe irabishoboye kuko ijisho ryayo rireba kure aho umwana w'umuntu atabasha kureba ndumva ariyo magambo hanini agenda yirepeta muri iyo ndirimbo yacu kandi kindi kijyanye no kuba kwagutse ku buryo buri international injyana y'iyi ndirimbo kenshi usanga ni injyana idafite umupaka ikora cyane cyane kuri East Africa ni injyana abantu benshi hari batamenyereye muri gospel ariko kwe twabashije kuyinjiza noneho muri gospel kandi dusanga ni ibintu byiza ku bantu bakunda umuziki yarabaryoheye cyane ngira ngo namwe nimuza kuyumva iraza kubaryohera rero mu buryo bwo kwaguka twarebye no kuri iyo njyana dusanga ni injyana yakundwa n'abantu batari abanyarwanda gusa ahubwo n'abaturanyi bacu cyane cyane muri Kenya bayikunda kandi nkuko babivuze harimo part imwe y'igiswahili kugira ngo n'abantu batumva ikinyarwanda bakomeze kuryoherwa no kubikunda ndumva hari ari cyo nakongera urakoze cyane juri ribatarasubije ibyo ushaka kubaza neza kugira ngo dusobanukirwe Sauti Hewani Choir ntabwo ikiriho birumvikana nkuko mwabivuze ikidahari ni kwaya Sauti Hewani nyine okay sawa none yego nabyumvishe ubwo ni Sauti Hewani group cyangwa Sauti Hewani team umuntu ashobora kwibaza rero izaba ikorera under Bethesda Church munsi ya Bethesda Old Church kubera iki experience dufite mu itangazamakuru kumaze mu gihe gitandukanye abanyamakuru bari hano twagiye tubona andi ma groupe cyangwa andi makorali yagiye aza agahitinga reka tuvuge wenda Leo Boti reka tuvuge umusingi muri Restoration Church bakagira igihe bakavuga bati none ubu tugiye gukora twigenga tubyagure bakaza nk'uko mumuje ariko afite gahunda yo gukora ministeri yigenga yo gusohoka muri church nta hantu bihuriye mu byukuri kandi mutubwiza ukuri kugira ngo wenda tumenye n'uburyo twakarota kubyandika ariko kwamenya ukuri murakoze cyane arakoze murakoze ndagira ngo mbashimire ko mwatuzaniye indirimbo mugiye kutwereka mu kanya nagashya muzanye kuko nibwo bwa mbere mbonye abantu buri video cyangwa indirimbo yose bahamagara abanyamakuru bangana gutya reka nizere ko nikurikiyeho hari muzongera mukaduhamagara biramutse bitazaba mwabidusobanurira kandi mutwemerera ibyo mubona ko bigoye kubera ko izi ni imbaraga zikomeye ngiye mba mbireba ngahita ndeba logistique ndende
ubwo rero harimo n'ikibazo cyo kwibaza ngo ese ibi bizakomeza buri ndirimbo muzajya musohora bizajya bikomeza gutya cyangwa wenda byajyanaga no kuturonshingira itsinda rishyashya. Icyo ni kimwe cya kabiri, njye nahoze nakira hariya ku ruhande, kunakira no gukopera hari ibyo nagiye mbonamo abonamo za danse n'ibindi, ariko nta kibazo kibiri. Icyo navugaga ko tugiye kuba cross culture cyangwa se imico itandukanye, yaba mu mibyinire, nabonye mu mbyino z'ingande n'ibindi, niba bireba neza. Ese aho ntimufite ubwo impungenge ko byagaragarira nabi publique y'u Rwanda musanzwe munasavinga n'abakundira ibyo mukorera mu itorero, ariko hakaba hajemo cross cultural diversities, sinzi niba nabi imico navuga ivangavanze from different countries. Icyo muze kukituriraho urujijo. Ikindi ubundi Sauti Hewani nkurikije uko mwayivuze irasa naho mugiye kwigenga, kandi spirituel ma cyangwa mu buryo bw'umwuka, iyo umuntu adafite amavuta akorera anda, sinzi uko nabyita, cyangwa se iyo umuntu adafite ya amavuta akorera munsi, sinzi uko nabyita, abashumba ari barabizi ibyo bintu mu buryo bw'umwuka, abantu one barabijajinga, icya kabiri biragoye. Ndetse n'andi matsinda yagiye asohoka twagiye tubona ko bigorana cyane. Mwebwe mufite ese mwamufite spiritual guidance iteye gute? Kuko uko bigaragara niba umushumba ameze nkawe yahuje amatsinda kugira ngo avemo worship, ni ukuvuga ko korali atazemera, niba mbyumva neza. So niba atazemera mugahitamo kuguma muri worship team, ariko ku ruhande mugakora Sauti Hewani yindi, oya ntabwo ari kwigumura. Ibyo yavuze ntabwo mbyemera. Ibyo ndi kuvuga arimo kuvuga ko nuvuga ko mukoze ikintu gisa naho kiri ku ruhande rw'itorero. Ese ibyo bintu muzamuyoborwa gute mu buryo bwa guidance y'iby'umwuka ko ibyo mukora? Ibyo byose ubwo ni nko kwibaza ese murakuze bihagije ku buryo muzabasha, murakuze mu buryo bw'umwuka, mumbabarire ntabwo ndi kuvuga imyaka, murabizi ko mbuba, ariko murakuze spirituellement uburyo mwumva ko mwakora nka Sauti Hewani ariko itari munsi ya Bishop Rugamba. Ikindi navuga nuko nabonye amashusho ari neza, congratulations, kandi turabashyigikiye rwose mu buryo bwari bwo bwose, twe turi abanyamakuru, ariko bongeraho ko turi abanyamakuru b'abakristo, ariko muduhe umucyo kw'ibyo kugira ngo tubone uburyo tubafasha. Murakoze. Murakoze cyane. Ariko ukabona ko mu maso mufite agahinda k'ibyabaye, ariko mukavuga ngo twarabivuganye mukabyoroshye, mu mvugo biroroshye ariko mu maso ubona ko harimo agahinda k'icyo kintu cyabaye. Nibyo dukeneye kwibaza ngo mavuze ngo abayobozi ngo barabibabwiye mwicaranye Rechoni n'umwana w'umushumba, birumvikana bababwiye izihe mpamvu ziri gutuma bakuraho amakorali, kuko ni korali zimaze imyaka myinshi zakoze ibintu bikomeye zatumye ririya torero just mufite itafari rikomeye kuri ririya torero, kugira ngo babasimbuze amaworship team ajeje bunde babwiye ngo mujyemo, nekeza ko ari ikintu gikomeye cyane. Byatewe n'iki? Bamwe baravuga ngo ni abacuranzi bari bahenze, abandi ngo ni ibiki, ariko nkumva ko guhenda kw'abacuranzi nangu bwanyu mwakishyurira abacuranzi ku buryo church itagira uwo muzigo. Umuntu mudusobanurire precisma iki impamvu babahaye yo gutuma bakuraho korali bagasigaho worship team. Icya kabiri bavuze ko mwavuze ko church mwicaranye nyine mukabivugana, mukarekera nyine mukajya muri worship team, birumvikana ko bamwe banze no kujyamo, ntabwo ibyo twirirwa tubivugaho cyane, ariko n'ubu se barabizi ko noneho mwakoze itsinda cyangwa se mwakomeje kuba itsinda rya Sauti Hewani, barabafasha iki mu byumva mu bivugaho rumwe nabo na church, kugira ngo tumenye indi koko hari hari iyo mikoranire iri hagati yanyu. Ikindi abaririmbyi bose baba bari muri korali baracyari no muri Sauti Hewani yonyine? Murakoze. Murakoze cyane. Hari nabanza kugira ngo nabandi bakomeze bo, ikintu cya mbere naheraho nuko korali Sauti Hewani ni itsinda ryakunze kugira igikundiro cyane
cyane cyane aho ryakoreraga umurimo w'Imana muri Bethesda twagiriwe umugisha w'uko ibihangano byacu birakundwa ababa bashumba ababa bakristo rero kuva kera baradushyigikiraga baradushyigikiraga ku buryo n'ubu ngubu aho amakorali yabaye nkasenwa no kuvuga ngo ibihangano byacu tujuru turabikoresha mu rusengero turabikoresha mu worship team tukaririmba tukabiririmba ku buryo n'abatarabashije ku joininga iyi group babiririmbira mu worship team nange mu ndeba hangaha mba muri worship team no kuvuga ngo rero numva nta kibazo biduteye ntacyo biduteye niterambere kandi kiriya kintu cyakozwe mu byukuri kugira ngo imbaraga bazihuze babikoze mu buryo bwo kugira ngo bahuze imbaraga mu matsinda abashe gukora birenze uko twakoraga turi amatsinda menshi niyo mpamvu twabashije gusobanukirwa rero numva hari haricyo niba yego barayizi kwihari ni groupe ntago kiri korali no kuvuga ngo iyi groupe ibikorwa byayo ni kuririmba no gukora umurimo w'Imana ariko turi under ya doctrine z'itorero ryacu kuko ntago turi ibyigenge dufite aba pers spirituel batugayidinga yes bo ntago bose baraza ariko abenshi turi kumwe murakoze Joeli Joeli reka tugerageze kumusubiza abivuzeho nicyo Rasheli nawe asorejeho mukanya avuga ngo turacyari under church cyangwa ababyeyi turacyari munsi y'amavuta y'ababyeyi ntago kiri hafi ntago kiri kure y'ukuri ariko nagira ngo tubitangeho umucyo kubera ko nimba twabaye itsinda Sauti Hewan kandi rikaba ari itsinda ririmo n'andi matorero bishatse kuvuga ngo abo turi kumwe buri muntu afite umushumba buri muntu afite umushumba araza agakora umurimo w'Imana yamara gukora umurimo w'Imana n'ubundi agakomeza gukora umurimo w'Imana mu itorero yaje aturukamo gusa kugeza uyu munota abenshi bari mu itsinda Sauti kugeza uyu munota abenshi bari mu itsinda Sauti Hewan ba turacyari munsi y'amavuta y'umushumba w'itorero rya Bethesda Holy Church kuko urumva ni turacyari benshi twari benshi cyane abatara joininga ni bake cyane ariko hafi ya bose hafi nka 97% ku ijana yabari bagize itsinda rya Sauti Hewa n'ubundi turi kumwe nta handi hantu basengera baracyari mu itorero turacyari abakristo b'itorero Bethesda Holy Church ariko kubera yuko twagutse nabo turi bwakire nabo bafite amatorero baturukamo ariko n'ubundi bagendera kumabwiriza y'itorero baba bavuyemo ripfa kuba ari itorero rya Pentecoste hanyuma kubijyanye no kwa ngo tuzakora under ya church ntabwo tuzakora under ya church tuzakora nk'itsinda ryigenga ariko tukaba turi abakristo mu matorero duturukamo hanyuma muravuze muti hari uwigeze kutubaza ati ese muri kuronchinga indirimbo cyangwa murimo muranaronchinga n'itsinda rishyashya ntabwo turi kuronchinga itsinda rishyashya nkuko twatangiye tuvuga ko turi bufite projet zigera nko kuri ebyiri uburyo bwo kwifuza kuririmba mu buryo buri international nkuko bagenzi banjye bagiye babivuga ariko cyane cyane dushaka no kuronchinga video y'iyi ndirimbo ry'ijisho ry'Imana muri make rero ndumva tugerageje gusubiza kuko hariya nubwo byagenze kuriya muri Bethesda Holy Church bagahuza amakorali akajya mu worship team nta kibazo dufitanye n'umushumba nta kibazo dufitanye n'itorero n'ubundi itsinda rarizi yuko rihari
ararizi ko rihari rya Sauti Hewan ariko nubundi ko turabana mu rugo no mubyeyi abenshi twakuriye ku birenge bye cyangwa twakuriye mu mavuta y'umushumba wa ushumbye itorero Bethesda Holy Church abenshi twari kuriyemo rero nubundi aracyari umushumba wacu ariko tukahana gakiro abandi batugeye inyinzi bavuye mu handi matorero sinzi nimba wa wanyuzwe eh kira bagande wenda nabo baturutse muri amatorero mukaba muri fite abakongomani ariko baza kuza kuwa joininga muri korari n'ibindi bihugu byinshi bavuze njye uko numvise muri ministeri kuko ministeri ntiyushingiye ku itorero ahubwo ibishingiye ku muntu wavutse ubwa kabiri wa Yesu Kristo akamubera umwami n'umukiza ndumva ko kantu wagatanga ho umukino no mutari mwana bisobanura wenda ngo munabyigeho nka korari kriteria zose bavuze ni za ministeri pe ubwo yaba ari ministeri sauti buriya bo urakoze cyane akoze biri clear biri clear ntago ntago Sauti Hewan irigenga ubirakora nk'igenga bo kuba yaba twavuze ngo ni n'uburyo ni bizakurikirana ni etape par etape ariko kugeza uyu munota turitsinda kugeza uyu munota turitsinda ariko ryitwa gutyo yitwa Sauti Hewan dukurikije ibyifuzo by'abakristo muri rusange cyangwa n'abashobora kutugana bakatuganiriza cyangwa natwe n'uburyo tuzajya duhura tukakomeza tukaganira bishobora kutugeza gukomeza gukura bishobora kutugeza gukomeza gukura tukava ku itsinda tukajya ku yandi mazina tukaba birashoboka kuko iyo umuntu akura ntagakomeza kumera nk'uko yari ameze yego gusa kugeza uyu munota turi itsinda rya Sauti Hewan ari additions umuntu witwa Nicodemus yari yavuze ngo bitewe na character sang cyangwa se ukuntu ari kubona indirimbo ngo ishobora kuba yatuma wenda dutashobora kuba hari abantu batubona nabi bitewe n'imico yagaragaye muri iriya ndirimbo ariko mu byukuri nubwo bimeze gutyo ntago twatamye cyane twabaje gufata imico ya bamwe tuyihuza ndetse n'imico yacu nuko ushobora kuba waririmba indirimbo y'Imana kandi ukayirimba muri gakondo cyangwa se ukayirimba mu wundi buryo kugira ngo ubashe kuba wabasha gutuma ibyo bintu bibasha kurushaho kuvuga ubutumwa bwiza ikindi yavuze n'ikerekeranye no kuba tugifite hari amavuta turi gukoreramo munsi yayo ese ababyeyi bacu turacyabafite kandi nundi turacyakora umurimo w'Imana muri Bethesda Holy Church turacyabafite kandi ko biri kose turacyanakorana nabo umurimo w'Imana ndumva rero ayo mavuta nubundi turacyari kumwe nayo aho yagiye ntago imirimo dukora ari imirimo itubuza kuba nubundi twabasha gusavinga mu rusengero rwa tubamo muri rusange rwacu so yatubwishije ati ese muri strong enough yo kuba mwabasha gukora ibintu mwemwe nyine ukuri kuriho nuko nubundi dusanzwe nubundi tubikora ndetse kandi ibingibi bya social media cyangwa se kuba twamagaye media ikabasha kuba yaza hano ntagaru kuba ko twaje kuronchinga new group twaje ahubwo twe kuronchinga ibiga proje zacu kandi izi proje ni proje zizajya zibaho muri gihe cyose tuzaba dukeneye ko tubasha gupublishinga ikintu gishyashya so ubwo rero turisohoye ari choir ubundi video tuyisohoye ari group cyangwa se team muri rusange actually nk'uko nundi nta kibazo cyabayeho hagati y'ibyo ngibyo uburyo ibintu byagenze n'umuri tuvuga ngo ntago tukijya gukora n'undi umurimo w'Imana aho ngaho ndetse kandi tukaba n'umuri tucyopeninze gets ku banundi bari bamwe muri twebwe ntago n'undi kugira ngo izo access zimeze gutyo n'undi
ntago ibyo ngibyo byatubuza kubga kuba twa nimba turi ku progressing amwe ibyo ngibyo ko turi gukora umurimo w'Imana ntago ari igihangano kuvuga ngo igihangano cyatwawe nabandi ahubwo nundi baba nundi babashaka ngo tumwe dusavinge ibyo twabashije gutangira n'umundi bazatudraininga ndakeka ntago ari ibintu bya twavuze ngo twari imisa abantu badashaka kutudraininga n'umundi babandi n'umundi turacyari kumwe that's why n'umundi kitwa Sauti He One ego absolutely yes nongereyeho akandi nakongeraho nimba hari ababashije guteraho ijisho ariko mwatubwiye ko muri buze kudufasha kugira ngo muze kureba kuri iriya isotsi iri hanze n'ubundi ntabwo iriho kwaya ntabwo iriho kwaya anubwo iriho urusengero ahubwo iriho Sauti He One nshatse kuvuga ngo bariya ngize ikindi nongeraho kuri mugenzi wanjye abantu imiryango ya Sauti He One iracyakinguye nigeze kuvuga ko 97% y'abari bagize Sauti He One kwaya n'ubundi nibo bari muri Sauti He One team noneho abo bandi n'ubundi umuryango urakinguye nk'uko mugenzi wanjye abivuze baza bakatujoininga kimwe nuko natwe tuza tugakora ibyo bikorwa ariko tugasubira mu itorero tugasavinga Fifi gira ngo ibibazo byakomeza koze abo ninza genje mwatangiye ntabwo numvise neza ariko mfite ibyo bavuze nshaka kubaza yewe ndi umunyamakuru mushya muraho mwese ndi umunyamakuru mushya wa The Vibe ubwo rero ndashaka kubaza hari ijambo rimwe muvuze rikomeye ngo murifuza imbaraga z'abanyamakuru kwa abanyamakuru turi hano birasaba ko tuba hano ibintu byose tubyumvise umurongo biriho icyambere muratubwiye ngo nta kibazo mufitanye n'itorero twese uko turi aha bamwe tuyoboye amatorero abandi ni bakuru nta mwana uri hano iyo abantu basanzwe bari munsi y'ubuyobozi bw'itorero itorero rigakora inama rigashyiraho umurongo itorero gurupe zigenderaho cyangwa se abanyetorero iyo habonetse abantu batagendeye munsi y'uwo murongo rubango babigumuye ku itorero icyo niko twese tukizi babigumuye ku itorero hanyuma ikimenyetso cya kabiri cy'uko mwigumuye ku itorero iyo mwa mutigumuye ku itorero twakagombye iki gikorwa kuba gihari cyo wahubwo kirimo abashumba ba Bestaida bavuga bataba abantu twarabemereye twarabemereye nimubashyigikire kubwo mutari kutwerekana amashusho na sauti yose tuyibona iri kuduhindira imbiririmbo hanyuma hari akandi mwakomeje kutubwira muti hari abantu bamwe batarabyumva neza kubwo jyewe ni kanze dushobora kuba ahubwo ari namwe mubirimo mwenyine kuko ari mwe turi kureba nta bandi bahari ariko byemeye ko umuntu ashobora kuzahagarariye abandi ni ibibazo byanjye ndi kwibaza hanyuma ikibazo cya gatatu twese uko tuzi iyo abantu bagiye kwiga iyo abantu bacitse mu igice mu itorero hakunze kuba harimo igice cy'abantu bagiserera abandi ikibazo cy'amatsiko nta bandi bantu bamwe mu bayobozi ba igirize baba bari inyuma yanyu bababwira bati mwebwe kugira ngo tunamenye ko kwabo bantu bahari natwe tubaha imbaraga z'izi kamera zacu n'iz'umunwa kuko aba bari hano ni abacuruzi b'umunwa baraza kubivuga cyane nk'abantu bazi kuvuga rwose uraza kubisanga ahantu hose hanyuma icya gatatu ikindi nanone cyakagombye kuba cyabaye cyiza
mwagombaga gutandukanya ibintu bibiri kurocinga ko mwabaye ministeri no kutwereka indirimbo kuko kugeza kuri izi saha iyi ministeri mwata muri kutwereka ku mugaragaro izo ndirimbo ntabwo ari za ministeri ibi byo wenda mbivuge nange mufite statut yo buritorero iyo worship team cyangwa se ministeri itegeko rivuga yuko igihangano ari cya igirize atari igihangano cya ministeri kirikayo niko dusanzwe tubize kirekizo ndirimbo mwamwarazandikishije nk'iza ministeri nkuko natwe tujya tuzandikisha hanyuma akandi nanone hagati yanyu kuko sauti ya korali nini nakunzwe n'abantu bose benshi cyane batandukanye ijwi ryanyu ryamaze kugira ahantu simpamya ko mudafite n'imitungo amwe mu makuru twaje twumva ari hano hagati muri aba bantu agenda tubirana cyo mwakidusobanura yuko ahubwo nyuma yo gucanga ministeri nyuma yo gushyiraho worship team kandi ibyo bibaho niwacu hari igihe twari dufite korali zigera muri eshanu ariko dusanga bitwara umwanya yisigeza abantu bagomba gukorana hanyuma turazicanga ariko nanubu hari yagiye niraga ku munsi hari yagiye niraga ku munsi kuko abantu bakurya ariko amwe mu makuru nsoza avuga kubijyanye n'imitungo mwari mutunze nka hamwe hagati yanyu yabemera gukora ministeri nabemera kuguma muri igirize bakagendera ku mabwiriza ya igirize naho mwahaduha umucyo y'icyo mwahabuze murakoze babanza tugasubiza kugira ngo murakoze arakoze kutubaza ibibazo bigera kuri bingahe bitandukanye turaza kugenda twibukiranya ariko nk'uko yabivuze yadusuhuza akavuga ati tumwihanganire wenda yahageze bitinze twatangiye ariko mu by'ukuri ntabwo twigeze tuvuga ko turi kulonchinga ministeri ntabwo ari ministeri turi kulonchinga nta nubwo ari ofete mu magambo makeya ntabwo ari ministeri niko twatangiye tuvuga ahubwo turi group yo kuririmba kandi dufite igikorwa cy'indirimbo yamaze kugera hanze cyangwa twamaze gusoza gukora kugira ngo tuyigaragarize tuyimurikire abanyarwanda ndetse n'abatuye isi muri rusange bakunda indirimbo za gospel rero ministerio ntabwo twigeze tubivuga yuko turi ministeri kandi koko nta nubwo turiyo ahubwo turabaririmbyi bishyize hamwe barafatikanya hanyuma duhimba indirimbo zageze igihe cyo gusohoka kugira ngo twitabaze noneho social media kugira ngo zidufashe kugeza kure ibikorwa cyangwa se ibihangano biri gusohokera muri iyo groupe ya Sauti Hewan ndumva icyo yatubwiraga kijyanye na ministeri nta nubwo twashobora kubisubiza kubera ko tutariyo kuko tutazi uko na ministeri ikora tuzaba tubimenya bavuze ngo tuzagera igihe cyo gukura turavutse ariko nta mwana uvuka ngo ntakure agera igihe agakura rero ministeri social media ibyumve ntabwo ariko bimeze ahubwo turi groupe yitwa Sauti Hewan kuri ministeri ngo bigenda gutya bikora gutya ibyo ntabwo turabimenya ibyo aribyo byose wenda hari igihe cyabyo ariko ntabwo ari uyu munsi turi kumurika indirimbo yitwa Ijisho ry'Imana murakoze ngira ngo niyo ndirimbo turaje turebe gato hano reka twakire Christian abubu na police usoze murakoze cyane kuba mwatekereje gukorana n'itangazamakuru hari icyo bisobanuye turabashimira
nabonye anga twese twibanze kuko barahagatse cyangwa hari impinduka zabaye iwanyu aho mwateraniraga mureke turenze cyangwa turebe kure hari giye nyambona nk'itangazamakuru ngasesengura benshi ugasa umunyamakuru w'umukristo yakoze inkuru y'umuvumo kuruta kuba inkuru y'umugisha ntekereza ko umunyamakuru w'umukristo nko mwavuze ko mwese muri abakristo dutekereze kure bashaka kuba nibyo ko izo mpinduka zarabaye ntawuzi impamvu cyangwa abantu azisobanuye niba arizo cyangwa atarizo ariko turebe nyuma y'izo mpamvu agiye gukurikiraho iki mwatubwiye ko mwicaranye n'ubuyobozi bw'itorero murababwira ni byiza cyane nge ndashaka no kureba urugo ruhande hari abashumba bafite umutima mwiza wo gushyigikira impano batikunda ari nabo tubona bikunda kumva ko nyine ari we wahora azamuka akanizamura kuruta kuzamura Imana yamuhamagaye ariko reka wenda dutekereze ko umushumba wanyu nkuko tumuzi ni umushumba mwiza ufasha impano twabonye impano nyinshi zavuye muri Eglise wanyu reka dutekereze ko mwabiganiriye yabahaye umugisha kuko namwe muramutse musohotse mukajya gukora ikintu kitirirwa itorero mutarabanje kumumenyesha ngo abo umugisha wakibyeyi namwe ngo mwaba mwarakoze ikosa Franchoma nge n'inama numva natanga rero kwiza inkuru zijya hanze zose mwakabanje guhamagara mukamenyesha kuko nabagiye kubyumva nk'ibi ngibi hanze rero ndi muri konseri ya Christian iri imbere ya Apostle Masaza avuga ikintu ariko polemike cyateje byo nabyo tujye tubitekereza ndashaka kubaza amagambo mujya kubimubwira ko mwatangije groupe cyangwa team umugisha cyangwa amagambo yababwiye nayahe niyo nshaka kumva bibaye bitarabaye Franchoma nk'abanyamakuru kandi b'abakristo inama nabagira nuko mbere yo kwiza inkuru zisohoka mwabanza kumuhamagara mukamubwira akabaha umugisha icyo ni kimwe kuko natwe wenda nidukora inkuru cyane ibiganiro byacu dushaka kuzamuhamagara tumubaza impinduka zabaye kuki zabaye icyo ni kimwe ndashaka kubaza amagambo yabatuyeho y'umugisha ikindi cya kabiri murahagurutse muri bashya mwatwe ko mutangiye ariko mukomeje mu ubutumwa mugiye gutanga kuko hari ama worship team hari ama group hari ama team menshi mwebwe muje gutanga ubuhe butumwa nkuko mwatubwiye ko mutangiye ikindi cya gatatu mwadutume nk'itangazamakuru ngo tubafashe ibikorwa byanyu bigere kure muraduha ikihe cyizere ko namwe atari ino ndirimbo ijisho ry'Imana muje mugakora ubundi bigahita birangira murakoze murakoze nicyo cyane n'igito ntaga ari kinini nitwa Bob Sumaire nkorera nkunda gospel Sauti ya wantu izi nka korali y'umwihariko ya mu miririmbire muri style ndetse nuko igaragara muri performance ariko mpereye ku izina ryanyu na style mukoresha n'uburyo mwamugaragara iramureye mwamufite ntekereza ko wenda mujya kubaho hari nka target audience mwatekerezaga hari abantu runaka mwabwira ati ka dukore style cyangwa dukore uburyo kugira na ba bantu bakundi style bazabashe kutwimba mu byoroshye bwawe tuma bwacu bubagereho byoroshye urugero nk'abantu badakijijwe abantu bo mu kabari n'iki unyumve neza kuko bakunze kwisanga muri injyana ibyinitse gutya sinzi niba ni kunyuma so nibaza mwitangira rya Sauti ya wantu cyangwa se no guhitamo style kuko ni style musa nk'aho mwihariye hari target audience yihariye mwatekereza urakoze cyane ndaza kuhereza umwe muri bano bayobora indirimbo baze kugusubiza ariko nge ngerageje gusubiza cyuriya muvandimwe cya Christian mu byukuri twatangiye tubivuga twebwe turi tsinda rishya ya Sauti Hewanu ariko rifite abaririmbyi barikoze bose bafite amatorero basengeramo kandi bakemererwa kuririmba mu itsinda rishya rya Sauti Hewanu mu yandi magambo umushumba wacu wa umushumba mwavuzeho witorero Bethesda Holy Church usibye ko mwashatse kubitubaza kandi koko kandi ko tugomba kubibasubiza ariko ntabwo twaje dufite target yo kuvuga ibijyanye no mwitorero ahubwo twaje
dufite tageti yo kumurika ibikorwa dufite nk'indirimbo ni ikintu byo twari dufitiye yo tageti ariko kwera ko mwatubajije kandi tugomba gusubiza mu yandi magambo ntago nshobora guhakana yuko itsinda ritazwi mu itorero sinabihakana ko ritazwi itsinda rirazwi ko rihari ariko bazi neza ko urira vanga vanze harimo abakristo batandukanye ibyo barabizi rero muri ya tuzagendera ku mahame ya buri mushumba cyakora nitugira umugisha tugahura tukajya tunakora tunasenga kuko nitwabaho tudasenga abantu bashobora kufata n'umwanya wo kumva ubuhamya bwaho baturuka iyo umuntu ari umwana mu rugo agahura n'undi mwana ku ishuri hari igihe bafata umwanya wo kuganira ukumva umwe arakubwiye ati sha ngiye papejo yanzaniye igikinisho runaka ndati nanjye ndataha njya kubwira papa nanjye akingurire mu yandi magambo numva twebwe twatangariza abatwumva cyangwa abadukurikiye yuko turi tsinda rishyashya ariko ririmo abanyetorero b'amatorero atandukanye numva ariko ngo uko twagisubiza kugira ngo dukureho urujijo turi gusubiza ibyabajijwe ariko mu by'ukuri projet twari tuzanye tugira ngo mudufashe yari kumurika indirimbo kugira ngo abantu bayimenye. Okay, ari kibazo kimwe twa dufite kugira ngo tukorotire ibibazo hanyuma baze gukomeza n'ibisubizo. Ndiyo nari ndiho ndamubwira kugira ngo haramagambo mugenzi w'umwunganira agiye gusubiza. Christian yavuze ku byerekeranye n'amagambo y'umugisha yatwaturiyeho. Yes. Yes, nuwe butumwa tugiye gukora mu byukuri budasanzwe. Ego twabivuze mu byukuri sinzi wenda nimba impamvu wenda kuba yitwa Sauti Hewan ariyo mpamvu uri kumva yuko yagakwiye kuduha ariya amagambo y'umugisha ariko mu by'ukuri twe twahise Sauti Hewan kubera yuko n'ubundi bamwe muri twe twaravuze ngo ni ngombwa ko tugomba kugumya tugakora n'ubundi nk'uko twakoraga ariko n'ubundi bidadukwiye yuko aho batubwiye ngo tujye gukorera n'ubundi umuntu w'Imana nk'uko ari ababyeyi bacu tugomba kugumana nawe. So rero iyo iza wenda ari nk'indi groupe ndakeka ko utari kutubwira ngo ese hari umushumba waba warabwiye amagambo y'umugisha ahubwo icyo ndi kumininga ni ukuvuga ngo twebwe twaravuze ngo mbese bamwe muri twebwe bashobora kuba babasha kugira icyo babasha gukora kikabasha kugira umumaro isi tubona yuko n'ubundi itari kwaya iri Sauti Hewan iyo turavuga tuvuze ngo aduheshe umugisha n'ubundi bishobora kuba byari kuvuga ngo hari nabandi n'ubundi bashobora kuba bazaduhesha umugisha n'ubundi baturutse ku rujyo bundi butandukanye. So rero konsani yanjye ko mbyumva nuko nimba ari groupe n'ubundi umugisha tuzabona nkuko n'ubundi turabana n'ubundi kandi kigikora umurimo w'Imana n'ubundi muri Bethesda Holy Church kandi n'ubundi akabazana dukenera tukaba turi kumwe nawe igihe cyose. So ndumva njyewe kuri side yanjye icyo kiri clear n'ubuhe butumwa bwo tugiye gukora nuvuga ngo n'ubundi ntago tugiye kujya autoscope y'ibyo tundi dusanzwe dukora ni umurimo w'Imana tubihuza na nkunda gospel nkuko yabivuga nga target audience hari twebwe umugani Sauti Hewan iri unique ifite uniqueness mu bintu ikora byaba uburyo igaragara kuri piste uburyo bigaragara gutyo. So ibyo ngibyo n'ubundi nibyo bintu biri kudufasha kugira ngo tuvuge ngo dushaka ko biba international kandi twifashishije social medias. So abantu nimba babyumva ntibumve yuko n'umuntu babone iyo uniqueness mwabonye n'abandi bantu bashe kubibona. So rero kuri ubutumwa n'ubundi ntago tuzakuza n'ubundi ubutumwa butari ubwo kuruhura imitima y'abantu ndetse no kubongerera ibyiringiro muri urugendo rujya mu ijuru. So niyo target dufite kandi noneho tugafasha buri muntu wese yaba igihugu aturukamo akabasha kutwumva kandi ndetse tukabasha kugirana ibihe byiza. Murakoze. Reka Prince tugane ku musozi. Ya murakoze ngiye sinye ikibazo na kantu gato yakoroshye nagaruka ku ndirimbo yanyu mwatuzaniye uyu munsi. Ese yaje ariko hari impinduka nyinshi zabonetse mu ruhande rwanyu usanzwe twabonagize indirimbo zanyu tukaba tuzi ko turi basange Bethesda wenda n'urugero nyira ndirimbo nkayibona murimo murayiririmba live ariko kuri ubu
bishobora kutoroha wenda kuko ntimuzongera kuyiperforminga hariya kuri Bethesda nka Sauti One Choir. Ese umuntu ushobora kuzajya yifuza kubabona kenshi muzajya muboneka hehe nyirizina muri urwo ruha nako kantu gusa nagiraga ngo mudufashe kugira ngo dusobanure abantu ahantu tuzajya tubabona kenshi ko twabonaga mu performinga muri Bethesda ariko kuri ubu ngo bahabonekeye mwemenduka yaba indirimbo n'izindi zizaza tuzagenda dukunda nihe tuzajya tubabona nyirizina. Murakoze nakwanga kuba dukeneraga mu minsi itambutse badusangaga muri Bethesda turi kurimba as choir nakwanga uyu munsi turimo nundi turacyari unit turi gukora ama repetition uko twari dusanzwe tuyakora kuko ivuga butumwa muri twebwe ntago ryahagaze ntago ryacecetse uyu munsi uramutse utadusa nakwanga imiryango ko twaguye imiryango kurimba mu macacha mo kuvuga ubutumwa mu matorero adukikije ndetse no hanze y'igihugu dufite ama concert turimo turapanga ku muntu utabasha kutubona mu rusengero runaka dufite ama concert turi gupanga n'ubu ngubu hari concert twa dufite ntabwo wenda yari kuba mu kwa munani bitewe n'icyo kintu cyari cyabaye tuba tuyisubitse ariko turimo turayipanga hanyuma hari ama indirimbo zacu uzikeneye kugeza uyu munsi dufite YouTube channel mushobora kuzisanga kuri YouTube channel yacu itwa Sauti One Official niho hano mushobora kudusanga. Icya kabiri tufite ama concert tuzajya tubatangariza twabwira uyu munsi muradusanga muri Eglise ni dufite concert hanaha dufite concert iwacu birashoboka ko ni wacu tuzatuhakora kuko ntago twaguye ntago subira ku kintu mwene data yabajije ntago bari kuduhesha umugisha twasohotse mu itorero tuvuze ngo turagiye turabasezeye ariko turacya umugisha turacya ufite kuko turacyari mu itorero hanyuma ahubwo aho tujye gukorera niho mugiye kuzaya mudusanga kuri YouTube channel mu machurch mu maconsel makoze ama practice n'ibindi nyirizina birakomeje. Okay, namwunganira kugeza ubu ngubu ama practice turi kuyakorera muri studio imwe ni studio iri ahantu heza abantu babasha gukorera practice neza hanyuma nasubiza kuri mwene data rwishe batagusubije ku kijyanye na style yacu dukunze gukora bo ubundi ibintu by'ibihangano ni inspiration umuntu ahabwa n'Imana kenshi rero twisanga nyine twabaye inspire kuri iyo njyana kandi tugasanga Imana yiduhereyeho umugisha birakundwa kandi bikundwa n'abantu bakeneye kumva ubutumwa bwiza kuba wenda twakora style abantu bo hanze bataraba Kristo bakumva nabo irabakurura bishatse kuvuga ko na message irimo ntabwo igenda ubusa iyo umuntu akurikiye iyo njyana bituma na ya message ayumva ngiye ahubwo ku cyifuzo cyanjye mba numva indirimbo zacurangwa ahantu tutamenyereye mu bubari mu mahehe kugira ngo abantu babashe kwakira iyo message byoroshye noneho bibakururire kuza mu nzu y'Imana kandi ikindi nacyo turagutse cyane kuko dufite imishinga myinshi turashaka kuzakorana indirimbo n'abahanzi bo ku rwego mpuzamahanga muri East Africa kuko style zacu cyane cyane usanga banazumva dufite n'umushinga wo kuzakorana indirimbo na Rose Muhando kandi bidukundiye mu gihe cyavuga umva rero twebwe gahunda dufite ni ivuga butumwa mu gutanga ibiturimo nibyo dushyize imbere murakoze. Okay, Imani baho mugisha ya playing ya ndirimbo tukayireba wa du playingira gato bakayumva. I'm going to go to the hospital.
Tugerageje kunyura muri makeya Sauti Hewani dushobora kuyitangira ariko tukayitangirira mu bihe bya kera. Sauti Hewani yari ubwo ni Sauti Hewani Choir yatangiye muri 2004. Muri 2004 bishatse kuvuga ko yari imaze imyaka igera muri 19 nyirango 19 18 gutyo. Yatangiye rero igizwe n'abantu n'ubundi batandukanye nk'uko n'ubundi amakorali atuye avuka aravuka n'ubundi ugasanga yiyise amazina ugasanga ariho byagiye bituruka ko iyo korali nayo yiyita izina rya Sauti Hewani Choir. Barakura turakomeza dukora umurimo w'Imana hanyuma tugenda dukora ibikorwa by'itorero bitandukanye nk'abana bo mu rugo ibikorwa by'itorero bitandukanye. Twebwe tubonera umugisha mu itorero n'itorero naryo ribona umugisha ku bwa Sauti Hewani Choir kugeza aho twagiye dukora ibiterane bitandukanye tujyana n'abashumba bacu batandukanye mu ntara n'ahandi hose hashoboka ku buryo twakoze umurimo w'Imana uko bikwiye hanyuma tukabifatikanya no gukora ibikorwa bya korali. Mu miseko twari tumaze kugera kuri album zigera kuri eshatu hanyuma ubwo twagiye tubikora nyine dushyizemo hamwe no gusenga ndetse n'imbaraga zijyanye ni imbaraga z'amafaranga n'ibindi hanyuma ubwo nk'uko mwabivuze
uyu munsi wa none Sauti Hewani ni groupe Sauti Hewani group nakiri Sauti Hewani kwaya ko Sauti Hewani kwaya yararambye nyine yagiye mu yandi ma worship team y'itorero hamwe n'ubuyobozi bwayo ubu uyu munsi turi kumwe na Sauti Hewani team n'ubuyobozi bushyashya ubwo rero twiriteguye icyo nasorezaho nkuko mwarimu bivuze no gushimira cyane cyane mwebwe mukora umwuga w'itangazamakuru turabashimira cyane ko rwose mwa twabasabye ko muramutse mufite umwanya rwose mwaza tukabamurikira igikorwa cy'indirimbo cyashya dushaka gushyira hanze kandi rwose turabona mwaje ni ikimenyetso kigaragaza yuko mudushyigikiye kandi natwe nk'abantu tuzi yuko muri abafatanyabikorwa ba mbere ntaho dushobora kugera tutari kumwe nicyo ni ijambo ryanjye ni ryo gushimira kano kanya rwose ndabashimiye byimazeho byimazeyo turizera tudashidikanya yuko tuzababoneraho umugisha kandi nanone tukabasaba nanone n'imbaraga nanone zo gukomeza kudushyigikira no kudusengera kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ugire imbaraga aba hari ibintu byinshi hanze ahangaha bishobora guca intege umurimo w'Imana ariko nk'abanyamakuru kandi b'abakristo nk'uko mugenzi wacu yabivuze no gukora umwuga ariko nanone mushyiramo n'igikristo cyane ko muri abakristo kugira ngo turusheho kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana turabashimiye rwose nejo nejo bundi nimubona tubitabaje muzamenye yuko tuzirikana neza ko ari ntaho twatera intambwe tutari kumwe ibikorwa byo birahari byinshi amateraniro yahatandukanye ubu twabwira abanyarwanda n'abandi badukurikiye ko Sauti Hewani iri open ku bantu bose bakundaga ibihangano byayo niba hari uburyo bashobora kuyitumira kugira ngo ibaririmbire nta kibazo turahari mu biterane runaka usibye no kudutumira natwe dufite ibikorwa tuzadukora tuzadushaka amasare meza dufite intumbero na vision yo gukora ibintu byiza amasare meza tumira abantu baze turirimbe dukora umurimo w'Imana hanyuma niba ari hanze niba ari muri Kenya ubwo tugende tujye kuririmbira Imana niba ari iburayi papa niba ari hehe ariko icyo twari tugambire kwa rukuronshinga iyo ndirimbo kandi tubabwira ko Sauti Hewani group ihari kandi yiteguye gukorana namwe ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange murakoze ndumva twafatikanya gusenga kugira ngo turagushimye umwami mwiza turaguhimbaje tugushimye kugira neza tugushimye kuri Imana nzima tugushimye yuko wowe ubwawe ufite ijisho rireba kure aho twebwe abana b'abantu batashobora kureba iryo jisho ryawe rero mwami niryo twikanga umunsi ku munsi uko bwije nuko bukeye bituma duca bugufi imbere yawe kandi twibuka yuko tureba iyo tujya kujya gutandukira twibuka yuko ufite ijisho rireba hose tukibuka yuko ufite ijisho rireba naho twebwe tutareba nk'abana b'abantu bigatuma tuguhindukirira kugira ngo kongere twunge ubumwe nawe kandi duce bugufi kandi kuko uri Imana ishoboye byose ugira gutyo kongera ukatwibuka uri Imana y'umubyeyi uri Imana izirikana yuko umwana akosa ariko akongera akagaruka yakibuka ko yakosheje ukongera ukamubabarira ukamubumbatira mu biganza byawe ubundi ukongera ukamushyira mu bandi agakomezanya n'abandi turagushimye rero ko natwe ariko twibona imbere yawe kandi tugushimye yuko iki gikorwa kibayeho wakoze watugiriye neza tugushimye yuko aba bene data babashije gutuma tumurika ibikorwa byacu rwose nabo tubasabiye umugisha utagabanyije kandi buri wese